Umuntu yankubise inshyi ebyiri hariya mu gisimenti ndumirwa. Igira hirya. Umukobwa yankubise inshyi ebyiri isoni ziranyica. Nta n'ikintu ndanavuga nabwo. Ariko uzi ko buriya umuhanga, buriya niba uri umuhanga wo gukubita, uzakubita umuntu nta n'icyo arakubwira. Kuko ashobora kukubwira ibintu bigatuma utakimukubise. Yes, tubasuhuze rero bakunzi ba Pastor Manase, bakunzi Umurage Family TV mwese, muraho murakomeye. Riza wambaye neza shaho. Merci. Ibisuko ni byaryari? Bimaze igihe. Sike ikanzu nziza cyane yani y'abageni unayiharaje rwose. Twakora ikiganiro yambaye n'ubu bayigaruye. Ikanzu ni nziza cyane. Irasatuye? Oya. Riza twiye kugana ku nkuru y'ukuntu wigeze kunywa inzoga. Ngo zirakwicagura no kuzamura utekereza ko uramutse wiyambuye kwiyambika utaba ukibishoboye. Icyo gihe wakurebaga cyangwa wowe warebaga imodoka basi kumenya kuzitambukamo? Ntabwo nagiye n'amaguru, nateze imodoka n'ubundi. Imodoka urahamenya? Seriza umuntu waruhaze rikagera aho ngaho tuvugisha ukuri, haje umubyizi we yawukwepa? Yawukwepa biterwa n'ukuntu ateye. Hari abantu banywa bimanuka, biterwa n'aho imiyoboro yawe iyobora inzoga igerayo. Hari abanywa bimanuka, hari n'abanywa rwose bikigumiraho. Nyine ndi kwibaza umubyizi waje yawukwepa? Yawukwepa bitewe n'uburyo anywa. Hari abanywa bimanuka. Okay, tuvugeriza. Uburyo nubwo yaba atasinze neza ariko yashyizemo akantu gake, umubyizi yanawishakira. Okay, none tujye kuririza wowe wageze ku rwo rwego gutekereza ko byashobeye. Ntibyashoboka. Nge ntibyashoboka. Ntabwo umuntu yakugendana. Reka ntago wareba kabona nyirayo. Ni wawunkuraho. Nta kabona nyirayo kaboneka. Nta kaboneka ntago nareba kanjye na nyirayo. Riza ubuheta n'umwana kangahe? Ndakeka ari nka gatatu. Ndakeka ari uwa gatatu. Uwa mbere bamwita Uburiza. Uwa kabiri Ubuhozo. Ubwo Uburiza n'ubuhozo, ubwo ni ubuhozo. Oya be serious. Umwana wa mbere ni imfura. Uwa kabiri ni Uburiza. Uwa gatatu ni Ubuheta. Ubwo wa kane Ubuheture. Uwa gatanu Ubuhetame. Marapfumaguritse. Ese wabyita iki mana? Wabyita iki ubwo? Okay Riza, umwishywa w'umuntu bamwita umwishywa w'umuntu yitwa umwishywa w'umuntu avuga kuri inde? Iyo so na nyoko bavukana. Iyo so na nyoko bavukana ntabwo bibaho. So na nyoko bavukana nyine bibaho kangahe? Nyine iyo mama wanjye na nawe muvukana nibwo nge nitwa mwishywa wawe. Nizumva bwo ari so na nyoko nyine. Iyo se na nyoko bavukana. Iyo se na nyoko bavuka. Nkawe umuntu ubereye umwishywa avukana na mama wawe. Voilà. Aho uvuga uti umuntu yitwa umwishywa w'umuntu. Iyo nyokorome avukana na nyoko. Iyo yego umwishywa we unyoko avukana n'uwo mugabo. Iyo uvuga ibyo. Ntabwo iyo so na nyoko bavukana. Iyo nyokorome avukana n'uwo mugabo. Zikwaye ngo baye nturare. Nako avukana na nyoko. Ariko shamana windindagira. Umuntu umwishywa we iyo umugabo avukana na mama wawe ushobora kuba umwishywa w'uwo mugabo. Voilà. No wamwisenge neza we. Ukaba nabwo akaba ari umugore uvukana na papa. Akaba masenge. Okay, Riza mbwira. Nyarudindi uramureba. Ufite ibirori wamutumira? Cyane. Cyane rwose. Akaba mubaza bisusurutsa. Akabamo nyine barumva biseka. Ni bisetse se? Akabamo nyine. Ni bisetse ko rubigiye. Akabamo. Ahubwo nagiye kumva ejo bundi numva umugore tubana mu gipangu arimo gucuranga indirimbo ya Nyarudindi. None cyansekeje arimo ayibyinisha umwana wanjye. Ntabwo ari uhari. Kuri kwimana narasetse. Nihe se ubwo? Ngo ndebo yego cya arabwira mwijima niba ari umwijima udukubiranyije niba ari ugeze ngo tubondekeye nimwihangane dore ugiye gucya. Nyarudindi azicurangira wenyine arimo ayibyinisha umwana wanjye. Nuko bigenze ute? Waramwambuye ariko namurebye n'amazi ni mamucyo. Uwo mwana arimo kurimbisha iyo ndirimbo uramuzi. Ati none se ntamumenya z'umwana wawe. Nyine nyiri iyo ndirimbo urimo gucurangira umwana wanjye uramuzi. Ngo si musaza wa Roza Muhando se. Niko muzi. Liza, ngo ndirimbe, nagureka kuririmba nawe. Shaka rimbo ndirimbire kabisa. Akahe se k'Imana se cyagasanga? K'Imana. Ak'Imana. Ak'Imana. Nkuririmbire. Sundaririmbiye ihe y'Imana. Nibuze. Nisanze mu rukundo rwawe, ubuntu bwawe bumpagije, ni kumwe nawe ndaruhutse. Ko umuntu aririmba atazi bivuga karangiza wanyonga kakurambiye. Oya none se hari nindi icyifuzo cy'abakwanga kibaye ubusa, imigambi y'abana b'abantu siyo Imana, bari bazi yuko ugiye gukorwa n'isoni, barajya hehe ku ijuru ritabaye, bose babireba tuzashima Imana, bose babireba icyubahiro cyayo tukiheba ibireba. Liza tuzakihaba bireba. Liza FM mu magambo arambuye ni muki? FM nyine. Oya FM ni F na M. Urumva ni impine. Amagambo arambuye ni muki? Ni radio. Hakukiye cyarapfumaguritse. Nose si radio Kiss FM. CFM. Nako CFM radio babyongeraho. Radio rukwayo. Ubwo nyine ni mu magambo arambuye CFM radio. Ubu nyine FM ubwayo ni iki? Ntabwo mbizi. Ntabwo rwose mbizi. Hari FM urambonamo n'umunsi wari. Okay, nk'umunsi muvuka i Kigali Liza. Wakuriye i Kigali, wavukiye mu bitaro. Tini ni iki? Tini? Tini ni nimero. Oya ni nimero y'iki nyine? Ni tini namba. Ubu ufite tini namba se? Oya. Ni y'umucuruzi, ni y'abacuruzi. Mu magambo arambuye. Tini ni impine. Ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi, ubwo ni United. Ubwo ni United. Tini ka United. Oya hari United Jean hubwo. Warapfumaguritse. MC bivuga ngo iki magambo arambuye? MC. Umusangiza w'amagambo. Oya M ivuga iki? Umusangiza w'amagambo. M ubwo ni umusangiza. M ni C. Iki? MC umusangiza w'amagambo. MC kwanza igizwe n'inyuguti zingahe? Ebyiri, ingombajwi ebyiri. Zingahe? Ebyiri. Ah, imwe ni yitwa ngo iki? M. Ari sobanura ngo iki? MC. Oya. Naho C ikavuga sangiza w'amagambo. Warapfumaguritse. None sivuga iki? Ni biri kubaza nyine, ibintu bibiri ngiye kubaza. Ntabwo nge nzi ikintu isobanure musi, nzikwe musi, kwanze musi subundi. MC bisobanura ni Tapendo, Ryan Manzi. Nawe ure musi. Nyine bisobanura iki? Ntabwo mbizi. We tuzashake musi, ahubwo se musi ni iki? Ari nk'umuzungu ujye kwibwira. Namubwire nti umusangiza w'amagambo. Abasangiza bande se? Ahasangiza abari aho. Nese muko haba hagiyemo abanyamagambo. Haba hagiye abahubwo bagiye gutega amatwi. Bagateza amatwi abanyamagambo. Bateza amatwi abasangiza b'amagambo. Warapfumaguritse rero. Ese ubundi buriya ku cyabaho umusangiza w'amagambo baretse abantu bari mu bukwe bakabiganiraho hari icyo? Buri wese akabwira undi ibyo ashaka. Hakuriza ubwonko bwawe bubamo ibimonyo. Uyu munsi nakoze ubukwe buri wese azabwira undi icyo ashaka. Nta by'umusangiza w'amagambo azajya kundira amafaranga. Buri wese azabwira undi icyo ashaka. Kandi twese tuzaba tunazi icyatuzanye. Arinda kudusangiza amagambo kubera iki? Okay, Liza we. Mu buzima busanzwe umuntu abaho akajya n'ibintu akora. Sibyo? Turiya twatsi babohesha Uri iki icibo batwita ngo iki? Batwita inshinge. Abandi izo ni inshinge. Naho turabagenda bazungurutsamo. Simbizi. Imigwegwe. Imigwegwe. Uzi ko bagenda bashingamo urushinge bakarusosoramo. Ni imigwegwe. Bagafata akanywa kajombamo. Ni imigwegwe. Oya ntago imigwegwe iboha ikibo. None se ubwo watwita? Batwita ngo iki nyine? Ni utuntu tw'umufuka. Bazita intamyi. Ngerega mbaza iby'ibyibo Manase navuze. Okay, mubaze iby'imisambi. N'ibirago. Imisambi se yo narayibonye. Aho kurawuzi. Ndawuzi. Gutangira kuboha babita ngo iki? Kwanzika. Uko no gusya. Banzika bagiye gusya. Ubwo rero sinzi uko babyita. Sinzi uko babyita. Banzika bagiye gusya. Ubwo rero ababoha imisambi. Ariko ndabizi nuko mbyibagiwe. Sha nukuri nukutangira nyine. Gutangira n'ikiganiro twagitangiye. Ubwo rero nugo mugeze uboha hose ubundi? Reka. Ntabwo ugeze uboha na rimwe. Okay, babwita gutondera. Liza wigeze ufungwaho? Nje akora amasegonda 40 waragezeyo. Urakoze iki? Ntacyo. Bakujyanye he? Kuri polisi. Yihe nyine? Nyamirambo. Nyine bwari sangahe? Byari nka saa 4 z'ijoro. Wari warihaze? Nta nubwo nari nakarinyweye cyambabaje. Byagenze bitirira mpayo makuru neza turebe. Nari ndi kumwe n'abashuti banjye. Tugiye gusangira inkoko. Turangije dutangira ariko bo bakaba bahereye kare banywa. Turangije hari anniversaire yanjye. Bagiye kungurira. Turagiye twatse ibyo kunywa ariko bo bakaba bahereye kare. Twatse n'inkoko. Twaka n'inkoko turayirya tumaze kuyirya ndababwira nti rero nanjye muze njye kubagurira akanyuma. Mbajyana hehe i Remera. Mu kabari kitwaga kwa Jire. Yego. Mbagejejeyo. Yego. Twaka icyo kunywa. Mpita nsiga bahagaze aho kuri kontwara abo bajene. Nanjye njya muri toilette. Ngarutse nsanga inzoga yanjye yonyine kandi nayisigiye. Nyine ndabaza nti wa muhungu agiye. Abakobwa bati bari bahagaze iruhande yayo bati ntitubizi batimenya tutazi ikintu akoze ati tubonye abawusa bamusohora. Genda mukurikiye. Ubwo abandi biberaho nta nuzi ko umuntu yagiye. Ngenda mukurikiye kureba hagiye. Ngeze hanze mbona yicaye yari yambaye umupira wa orange upika bya hatari. Ngeze hanze mbona yicaye muri pandagari. Ndarunguruka. Ndungurukamo. Umupolisi ati se muraziranye ntahubwo turi kumwe ati nawe winjiramo. Aho iruhande yanjye hakaba hari umugabo barimo kubwira ngo niyinjiremo avuga ngo ntagakwiramo. Nanjye ni ntago nkwiramo. Ni cyagiye nari munini. Ni ntago nkwiramo ni dore ndi munini cyane. Mpagaze aho ngaho ati nyamara urakwiramo. Umupolisi ari kumbwira ati ariko uko byagenda kose ushobora gukwiramo. Njye nanjye nkamubwiye ni nakuri ntago nakwiramo. Ubuse koko kuba ntakwiramo ni ikibazo cyanjye koko? Kuba imodoka ari ntoya. Ati nyamara urakwiramo wankumiwe. Ati ushaka wakwiramo neza. Ni ukuri ntago nakwiramo nkajya nanigiramo nkamubwiye nti urabona koko nakwiramo. Ariko n'agatama kare karimo. Nta nubwo nari nakanyweye n'icupa rigaragara. Ntabwo nkwiramo mudiringa nkaho kari gato. Nyine kari akantu babacengezamo muri pandagari kaba ari gato. Ntacyo nuko amaherezo. Umugabo wari uhagaze aho ngaho bamukubise urushyi rumwe mpita nkwiramo nk'umuserebanya. Nahise nikwizamo. Ahubwo habaye hanini. Hambanye hanini mbura na hambanye sare. Mwaba muri 10 mwakwiramo. Muri la pandagari hambanye muri sare. Igira hirya. Wagira ni ikiriza winjiye. Bamukubise urushyi mpita nkwiramo cyane nahise nirampamo nkuko uzi umuntu yirampa muri piscine. Ubwo baba tujyanye kuri polisi. Ubwo batugejeyo nariza amaso yabyimbye yakobotse. Ngezemo batinjira hariya. Yego. Ninjiramo. Sangamo umukobwa ngo witwa Maganja. Arimo abyina imbyino nta kusubira. Maganja ni iki? Ari izina rye cyangwa ari izina ry'akazi? Buri gihe bamufungira urumogi. Niyo mpamvu ngo bamwise Maganja. Yego. Ubwo nsanga arimo aceza yimereye nk'umusazi. Atizana ya buji. Nta mafaranga afite. Ati reba kino kimayoneze ukuntu kirimo kwigira we. Mayoneze ari nde? Njyewe. Abatangiye kuntuka nanjye nzana amahane. Abarishajije turarwana. Urumva nk'umuntu umaze iminsi nk'itatu maho ngaho cyangwa nk'ine, nanjye uhageze ako kanya uhaza urenzwe, ntabwo twari bunganye ingufu. Ni ingufu zari wowe. Nari mfite nambaye na timba y'igikatu. Ni mwembi. Ndamushotaguye imigeri myiza, ndamudihaguye aho hari hiberemo abagore babiri bari baraye ngo bajyanye abantu kwa hariya mu yindi gereza. Ubwo ngubwo hakaba harimo abagore babiri basigayemo bagomba, hari abari bajyanywe mu nzererezi, hari n'abagombaga kujya imageragere. Nibo babiri bari barayemo bonyine. Ubwo urumva bari bifitiye agahinda, umwe ngo afungiye kanyanga n'urumogi, undi afungiye ubutubuzi, baraye banakatiwe bagiye kumanuka. Ubwo urumva bari bifitiye iseseme, ntibari bakeneye no kumenya niba turimo kurwana. Baraturetse ndamwasa bimuyobeye, aguma hamwe aratuza. Ndicara nahamaze nk'amasaha nk'atatu tutavugana. Mwarikijije? Twararwanye turikiza. Muraruha? Ahubwo yararushye. Njye nari nkiri tayari. Kwibonera umuntu ndi kunesha namukubita zikamwica. Subiza umunesha se wowe? Yaneye heza. Oya nyine naramukubise murusha ingufu. Waramutsinze ntamunesha. Kubona umuntu rero nabashije naramukubise zimutumaho. Nuko urumva turarekera turicara ntawe uvugana n'undi. Ubwo mba ndicaye ndarize. Hashize nk'amasaha nk'atatu. Ubwo buri ko umupolisi wese uciyeho niko mubwira uko byangendekeye, uburyo narenganya agaseka akigendera. Undi wese uciyeho niko mpagarara mu idirishya nkamubwira uburyo narenganya agaseka akigendera. Ngize Imana mbona barandekuye. Barambwira ati ngaho genda wa kigoryi. Ndagenda nyine. Nuko nagiye ntareba inyuma. Aha wakwemereye somo riza. Uvuze inkuru nawe uteze amatwi ndakwihorera. Aho wakwemeye iriye somo. Nakwemeye iriye somo. Nubwo nabona umuntu wanjye yicaye muri pandagari mureba ari uwanjye. Keretse ari umwana wanjye. Naho ubundi bwo ntago namujya inyuma. Kutabyita ko ikigare atari cyiza? Ntago nabyita ko ikigare atari cyiza kubera ko icyo kigare si cyo cyatumye banje. Wari ubiyobewe ko byanga bikunda icyari gatozi ku muntu. Uraza kuburana umuntu wanjye ari uwanjye. Se naringize. Ikene uyo modoka nini. Rega nta nubwo navuze. Se ngira ngo baretse mburana. Nta banjyanye nta nicyo ndabaza. Nararungurutsemo. Ntacyo uvuze umuntu nungurutsemo barambaza bati urareba iki mo hari uri uramuzi. Nta ahubwo turi kumwe bati rero nta gusiga. Uvuze umuntu wigeze gukubita uramunesha. Hari indi nkuru ugeze umbwira umuntu yigeze kubabura urushyi. Umuntu yankubise ishya ebyiri hara mu gisimenti ndumirwa. Igira hirya. Umukobwa yankubise ishya ebyiri isoni ziranyica. Nta n'ikintu ndanavuga nabwo. Ariko uzi ko buriya umuhanga, buriya niba uri umuhanga wo gukubita, uzakubita umuntu nta n'icyo arakubwira, kuko ashobora kukubwira ibintu bigatuma utakimukubise. Rero buriya nuba uri umuhanga wo gukubita, jya ureba umuntu ukubita. Hano byagenze bite icyo gihe? Naramubonye yajyaga yandikira sheri wanjye yamwibwirisha ngo yaramukunze biki n'ibiki. Mba mbonye rero message ye, ndeba na profile mbona ndamuzi, ndamuhamagara ndamubwira wa mukobwa ndakuyamye kuri sheri wanjye, ati ahubwo wiyame sheri wawe mvugisha ibiki, uranyiya murambaza iki ngiye wamabyiwe. Ndamututse nawe arantutse, turabyihorera, arakupa, turakupana nyine ubwo habura ikindi turenzaho. Ndamubwira ntako tuzahurira uzambona. Yego. Reka rero nzace mu gisimenti ndi kuri moto nko mu saa 12 hafi saa 1. Nsanga hagaranye n'abandi bakobwa ku muhanda bavuye ahantu yakoraga yari umubarista. Basohotse ahantu yakoraga. Nimubona mvuge ntaha ntinguriya ndamonye moto ntihagarara nkwereke. Ntihagarara ngo kubitira umuntu nze tugende. Motari arahagarara. Naragiye nkimugera imbere nta kintu nkifata gutya. Ahita nkubita inshyi ebyiri za zindi ariko ziteye isoni. Z'amatama se? Z'amatwi. Oya ntabwo. Z'amatwi ebyiri nzi Mana yarazinkubise urumva mpita numva nyine mburi ndavuga se musabe imbabazi kuko nabonaga ndeba nkushaka no kumfata. Nkushaka kongeza. Nibaza se musabe imbabazi. Niruke bigaragare ko nsebye ngirene. Ubona afite gahunda yo kuba yagukomeza. Nabonye nyine afite gahunda yo kunyanjama ahubwo bya nyabyo. Nabonye izo ngizo ari nko kugira ngo ari nko kunyakira. Ndavuga se ndamusaba imbabazi niruke nihagarareho turwana nkubite. Birancanga ariko nihagaraho by'amafuti abo bagenzi be nkajya ntongera se ndakubwiye ngo nibakureke nkwereke. Abo bagenzi bakajya mubwira ati have Ange, ati have rwose, ati have tujya kurwana n'umuntu turarwana, ati mwihorere mwana mwihorere. Ariko ubwo nanjye mbonye bagumye kumushyigashiga bashyira ku ruhande, nanjye mba mbonye uko njya kuri moto nsubira kuri moto. Maze abamotari rero haba abamotari batari seriye batagenzwa na kamwe, akajya agenda ambaza se mabusha ngo ziriya nshya yarazikurimo moto, ibyo birakureba wa mushenzi we, yarakahaboneye ibyo birakureba wa mushenzi we. None se ko mbonye umbwira ngo uraje ngo wagenda akaziguha nkabona uhise ugaruka wiruka, ngo ariko niba munaserereye akaba akurushije ingufu ngo wambwira ngo wari kumbwira nkagufasha amazi ntiko bibonye sokoze iki wangegerawe. None se ibyo mwapfaga ndabizi, none se urambaza iki? Kandi gakomeye muri izo ngo ziriya nshya yarazikurimo nibura muri make yakwishyuraga. Ubwo umujinya waranyishe nari ngiye Kimironko kwa Nayinzira, umumotari yagumye kugenda mpata amagambo ageze aho numva aravuze ngo ariko se ngo reka nkubwire mabuja ngo nukuri buriya ngo uriya mukobwa ngo ugukubise kuri uzamutinye ngo kuko n'ejo n'ejo bundi yagusubira ngo buriya nujya umubona mu nzira ugenda amubwira nti moto ahita ahagarara amabyiwe, ahita ahagarara mpita mva kuri moto yiwe. Ndi kukureba uhagaze uzi icyo ukora, ndi kukubona uhagaze uzi icyo ukora. Ahubwo iyo mbona amaze kuva kuri moto y'uwo mumotari ndimo manuka n'amaguru muri kariya gahanda ko kwa Rwahama nifashe mu mufuka hano hafuruse, ndimo ngenda nzitekerezaho mfite intoki 10 mu misaya. Yarankubise ni ukuri kw'Imana. Ange atuye Igikondo, Ange warankubise pe. Areba ibiganiro byacu arabireba, Ange warankubise ntabwo namurakariye kuko uburyo nagiyemo iyo atankubita atyo yari kungwaho. Nawe wari ufite umujinya nari kumwe iyo agira umwaku ntaba ari tayari gutyo. Ku izina ry'Imana yankubise nka sita. Liza reka dusoreze aha ngaha. Bye mwakoze cyane. Yankubise nka kumwe yakabamukubise. Yakangwa yaragiye ahagarara imbere y'umusirikare niba ari afande niba ari inde ngo aramubwira yasinze kumwe aba yagize agatuza gutya n'akaguru ngo nge ndi kapiteni muri Kongo. Umusirikare ngo aramwihorera. Hashize akanya ngo arongere kwita mu gatuza ngo nge ndi kapiteni muri Kongo. Amukubise urushyi akahita abona ari mu Rwanda. Okay, sawa mwakoze.